Ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze nimwe tubana umuswe wundi nimwe mukona bakanakurikira makuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni 3D TV Rwanda yo nitwa Romeo Janvier nimwe na P Onika Suez Nixi Hambaga Kataroka Tabugari Insoro Sashimwe Funasha Project PZ Sombrero Yobo Yodano Mr. Stanboy Yama Alright turi ku isaha isamwe ni minota 19 Mhm zo ku musoko gatandatu mu rukerera tukaba twamaze kugera mu mujyi wa Musanze nagiye kubera ibitaramo bya iwacu Muzika Festival ikibanziriza ibitaramo bigera ku 8 bigomba kuba mu gihe cy'amezi agera kuri 2 tuhageze ngo turebe by'umwihariko kubijyanye na n'imitegurire stage repayate sana kose ibintu biri ku murongo utuntu turateguye byinshi mu bitandukanye tugiye kuganira by'umwihariko mu byo tugomba kwiteka ku gitaramo cyano iwacu i Musanze pionika waramutse neza nanone ndamutse fresh cyane tugeze mu mujyi wanjye tugeze mu rw'igikundiro tugeze mu ngagi noneho niyo mpamvu imbere yanyu hari ingagi nkuru ingagi nkuru niyo kugitega ingagi igwa mu ntege ingagi nkuru ariyo pionika Suezi murambona nambaye agakoti na sheshe umeza gaposhe nayo yambaye igipira kinini na Romeo yambaye ikoti ryiza ryiza kandi rinini bivuze ngo twahagurutse ku isaha y'isaha 10 yego n'iminota 47 nibwo twahagurutse mu mujyi wa Kigali twaseseke mu mujyi wa Musanze ku isaha ya 5 hanyuma saa 19 nibwo mpagaze imbere yanyu nje kubabwira amakuru ukinjira mu mujyi wa Musanze kubera ko turi ku munsi w'umuganda yego umuganda w'ukwezi kwa muganda rusange muganda rusange ukwezi kwa yasitu mu kwa 8 yego kwa 8 tariki 31 ugira mu nabona ko hakonje bitewe nuko abantu bose baba baracyaryamye bamwe ariko benshi bererekeza mu muganda kuko na ngiye nibagiwe mpamagara umuntu nzi ke turi nka saa 4 kubera ko twazindutse ngiye nahamagaraga abantu ngira ngo turi hasangahira nka saa 5 ariko ngeze i Musanze bimeze bite nkibagirwa ko izi saha abenshi barimo barasinzira bategereje iminota 30 kugira ngo babyuke berekeze mu muganda so uwinjira murabona ko abantu ni bake aho twaciye mu nzira uretse abanyonzi gusa twacagaho ndaga kari bake tugeze kuri stade ubworoherane turinjira rwose tubona abakobwa barimo barakora amasuku ubona ko afite isuku mbe na mbere nshimira no kuri isuku ahangaha tuharete zanyu zisa neza tuharete zanyu zisa neza rwose ntiwamenya ko ari zahantu rusange nta muhumuro inshwi zira bwo se zira niza VIP zira turebye niza asanzwe wana zira niza asanzwe zisa kure niza asanzwe ibazi zira niza toilet za VIP doko zimeze ziri hariye winjira no muri stade rero urabona ko imitegurire ya iwacu Muzika Festival 2024 nako ni MTN iwacu Muzika Festival urabona ko imeze neza cyane batera nkunga ni MTN go momo primus iduha vibe ubona ko abatarango bamaze kwagira fresh cyane EAP ni yibitegura mama rikifite ibibazo mu iyi minsi ariko bigenda bikemuka kugenda biri gukemuka MTN bigenda bikemuka mu gake gake ibintu bigenda neza mwana wanjye niho azakora mu misiri imbere azakora muri MTN ngiye papa akora muri management yayo papa so azamfashiriza umwana azamufasha abashe kugerayo urabona witegereje stage ngiye dikora ninto niko ubibona ariko wibuke ko nta tsinda rihari nkabushari nabakoresha ababyinnyi ushize yamenye aho abana amazi yagira ngo nkabushari zava yikunguta yizamura kubita kuntu ahantu bushari bishobora gusimbuka ugasanga abaye nkanuza nka Travis Scott bikarangira bushari arenze urubyini kare mu kawo niteze ntago stage ari ntoya kuko ntago tumenyereye abahanzi bagira ababyinnyi benshi kuri stage ariko bwiza agira ababyinnyi benshi amafaranga bwiza bamuha ubundi ayagaruza amafaranga bwiza bamuha biragenda ubundi yihereye ababyinnyi
bwiza kuri stage ya igira ababyinnyi ese muna Diana none agikunda gukoresha ababyinnyi yego Krisiza yarya rumwe we ni uwumwe urumva na melody ni uwumwe melody nawe yahekenya wenyine mushara nakureba mushara ni wenyine urabyina keretse ari muntu bazanye muntu akajya kuri stage akikunguta no kuvanga ufushara kubwira ngo nushaka kubyina uzamukoze tubyine yego cyangwa ubireke ariko bwiza we na Krisiza yarya wenyine Krisiza ni wenyine Giza ni we ni group itsinda. Dari nanone ntiyabura abantu bane bangara. Naza kubyina imbere. Bruce Melody ni uwumwe. Uje wewe pick. Izi uwumwe. Uti Joel ashobora kubuzana nk'abantu nka babiri bamu kuko gakondo iragora ku performing. Babyina igikobwa se? Gakondo iragora nashokoza nk'intore nkenye. Harije ubwo ndi ni harimo okay iwacu muzika festival 2024 irimo Bruce Melody irimo Ruti Joel kutubirutseho irimo Diana None irimo Chris Easy yego ikabamo Kenny Sol yego ikabamo Bushari yego ikabamo na Bwiza Kenny Sol nayo ni umwe umuhungu avuga se Hennessy irahari ko ari primus na Hennessy irahari aha aha backstage umuhungu wanje muhe ka Hennessy kugira gire vibe babiganiriye uko uri yego ni twiteze byinshi bijye bitandukanye ni iwacu muzika festival ibaye kunshuro ya kane ni nyuma ya Primus Guma Guma Superstar cyari gikorwa cyiza cyane cya Primus Guma Guma Superstar cyatumaga umuhanzi yumva ko aje muri competition y'akazi kagomba kumuhanda amafaranga naganiriye ntabwo nce mu ijambo naganiriye na Bubu ndamubwaza nti ese kuki mutagora Primus Guma Guma aravuga ngo abahanzi bamenya gaciro kabo yego urumva arwa tikana abaturage nabo bagenda barushaho kumenya gaciro kabo ati urugero muri Guma Guma ya kera abahanzi kwabaga amafaranga make bahabwa muri yoni iyo wabagwa watoranyijwe bafataga muri yoni oya oya ndagutura muri miliyoni kujya muri abantu 10 bagwa muri yoni noneho I think yo barenga ikindi kiciro nago barwaga muri yoni nibyo cyangwa ni performance ya handi hano uko ndibuka selection yonyine ni emiliyo wabaga ari muri yoni hanyuma kugenda byabaga ari bisanzwe kwari kubategera no kubagaburira gusa no baryama ibindi bikaza kuri finale mu gutsinda Bubu rero yarambwiye ati hari umuhanzi nzibaye aha iyo miliyoni imwe agakora stage ya mbere ubundi bakazajya bamutegera bakamwishyurira ababyinnyi niba ruko bimeze bakanamufasha no mu rugo akamuha ibyo kurya cyane rero Bubu yaravuze ati guma guma byagora no kuko twabaga amafaranga make ntabwo namenya agaciro kabo ikindi kandi guma guma kiriya gihe abaturage ntubo akenshi bumviraga indirimbo ntabwo arakaje social media abantu benshi bazaga bati Bruce Melody n'indirimbo nshya afite ni iyihe uko benshi sinateka zarahendaga kiriya gihe babaga bafite amaradiyo bari bake umuntu yazaga aje kumva Bruce Melody n'indirimbo yasohoye ukaje kumva ise ndirimbo yitwa No One ya Kenny Sol na DJ Neptune imeze gute ariko ubu ngubu umwana indirimbo yitwa No One ya Kenny Sol na DJ Neptune azayize naho ubwo aje kumva vibe zayo afata cya Primus agakubitamo umuziki akawuceka akagura amayinite kuri MTN akagura akoreza amafaranga kuri Momo akabyina ameze neza so nduvuga ngo itandukano rero kuri Guma Guma n'uyu munsi abahanzi basiga bicirwa amafaranga menshi nduvuga ngo abahanzi basiga ari abakapo urumva umuhanzi asiga afata amafaranga ye nurugero ndi project ko sinzo yababahaye n'icyo baje bubarambira ngo nibanga ariko ntari munsi ya miliyoni 10 iko umuntu umwe ntagari munsi ya miliyoni 10 umushinga w'abahanzi ushobora kuba utari munsi ya miliyoni 100 yego uko umwe ntari munsi ya miliyoni 10 akasabamagane ko igitangaza ngo stage ngo kisige gikubitera ngo cyatanu 15 by'idolari yanze kuririmba kwa Paris umuntu wanga kuririmbira Paris urumva urwega ariho kandi amakuru nabonye ngo nuko ngabahanzi bose ngo bahanganye amafaranga ngo nta muhanzi mukuru urimo hari bagiye Melody bati amedora ati sinshaka Primus arambwiye ati ariko wibuke ko ari akazi wowe wifuta kugenda muri iwacu ugiye kwamamaza Primus baradaravuga ati harya kontara niko ivuga aravuga ati ngana na Bwiza koko ati murangana ngana na koko murangana ngana na yego ati murangana ngana yego ngana na murangana ati ariko nzabona Primus nyinshi ati ubona cyo uzaziwa ati sinda niyo ngirika ikazamuka ikongereka byinshi ati humura mubasiganjana muri gym buri munsi ati kindi kandi muri Nigeria baracyakora bivuze ngo nta kibazo nagira abavumi baracyahari so nokuvuga ngo itandukanano nuko kubahanzi babonje wagaciro urumva ikindi akazamo amaterankunga bwa MTN yongeyemo kandi muri Primus Guma Guma ntago yabaga irimo amaterankunga bibanze yego
ubwo navaga guma guma none ku zindi za iwacu zabanje reka mbere kubatera nkunga barahindutse iyabanje yari MTN gusa urabyuka dukora press conference kuri Kigali Arena yari kitwa Kigali tarahinduka bike ndateka ubu ngubu babaye babiri ni MTN ndetse na Primus bivuze ngo iyi ngiyi y'uyu mwaka festival y'umwaka ifite amafaranga menshi cyane kuko batera nkunga bageze gute bariyongereye niyo mpamvu uyu munsi turabona stages zitandukanye na stages za mbere ntibigutungure lighting y'uyu munsi yabiteye ubwoba sound y'uyu munsi irabiteye ubwoba kurusha sound z'abanje kuko batera nkunga bageze gute bariyongereye ikindi bitandukaniyeho muri buka mbere yabanje yarimo igisupusupu abahanzi bajyaga igisenyi sibo bajyaga he I Musanze uretse igisupusupu cyonyine cyarakuze we abajyaga ibutare sibo bajyaga twahereye n'ubundi hano nduva rero twahereye yego I think byari 2019 na 19 harimo icangacanga igezweho yego yarafite indirimbo ebyiri zonyine yego ariko kazagwa ati n'indirimbo yitwa nitwebwe kubita witwa bitrazana na bushari akunda bushari amafaranga yari yowe koko wana amafaranga yayi wacu ya bubu ako bubu akunda bya bushari oje busharega nta mushora mari w'umuziki utamukunda pe afite audience uramutipe na utate afite audience ye VIP cyane afite audience y'abaturage basanzwe afite audience ni y'abaturage b'ubuntu ubwo urumva ko zitandukaniye duherekuye banje bitandukaniye yuko ubu ngubu abahanzi bazazenguruka ahantu hose ari bamwe mu gihe mbere abagera ubavuse bo basubiraga imusanze so bajyaga ihuye ukuyemo icangacanga mukobwa uraberewe Nsengiyumva Francois niwe wenyine waririmbye ahantu hose igihe itandukaniro rya mbere itandukanye na zayi wacu zose ahandi wundi waririmbye hose ra nohe nyibutsa harya niwe wenyine ra nyibutsa ni canga wenyine aririmbye hose canga urumva ashobora kuba ari babiri babiri canga bose haracanga canga canga haracanze katuri abantu bagezweho cy'ibicumi cyaturebe nibwo turamenya hari yagezweho indirimbo yitwa nitwebwe yego urukumva indirimbo yitwa kugasima hagezweho icanga canga urukumva nti gihe sibwo se je pour sibwo umusaraba ndebera buretse gake buretse turebe ndebera umusaraba wa Joshua wa Joshua wasohotse ryari Joshua ya ariko Joshua yaje etse turi imvuto 2010 umusaraba nani yego mu kwezi kwa mbere bese turebe nubwo yaba ari je pour ndo yaravuyeyo ariko cumi mu kwezi kwa mbere I think Joshua niwe yararimo kuko umusara wasohotse tariki 6 z'ukwezi kwa kabiri 2019 cyakira udukuru niba tari igisupusupu cyo twakimeranyijeho undashobora kuba ari Jay Polly uko nibwo yaraharawe cyane demeni ni kumushora amafaranga cyane umusara biri gukubita ahantu hose wayamboneye oya ndimo ndayabura cyane ndimo ndayabura ndimo ndayabura kabisa ndimo ndayabura reka tuvuge ko ari igisupusupu duha umukora abantu badukurikiye batubwiye ni Jay Polly kuje yari Jay Polly pe ko ndabona hari inkuru mbonye 2019 ehe imwe ya nimwe asimane bano kuki batandikaga urumva uvuze ngo turimo turibaza umubare bazengurutse bazengutse bose ni bande iryo ryari itandukanye rihari hagati ya yiyabanje ningi dufite ku munsi wa none ntuza rya ntabwo yakoze hose inde uyu ntuza uyu Riderman Riderman oya ntago we yariye hose Riderman huye ntago yari ariko kiwe nari impari huye nti yari ahari Riderman ntago yariye hose okay itandukaniro twavugaga ni ku bahanzi bagiye kugera gute bazenguruka ndetse no kubatera nkunga ikindi kintu cya kabiri deka dushimire twese umuntu witwa Mushoma Joseph cyangwa se Bubu kuba yaributse icyitwa muzika gakondo urumva gakondo urabona ko uyu mwaka yahawe agaciro kubona umuhanzi nka Rutijo Were umuhanzi w'aba VIP akenshi uretse igikobwa ndakeka abantu icyo gihe nabwo wakozemo impara impara yarakoze orchestre impara yarakoze rwose ni sawa cyane ndimo ndabona nuza Bruce Melody yari arimo cyane akomeye cyane yari yariye Bruce Melody menshi ya Bubu cyane yo muri kiriya gihe rwose yari yariye Melody rwose zinisha ibyana muri 2019 Joshua Jay Polly arimo arimo kabisa that uni wazengukanye rero mu gisusu nuwo nuwo amakuru yemeza kabaka man kabaka bro yari arimo icyo gihe yari arimo nyakwigenda imana ikomeze kwa ayo inkuni y'icyuba kundirimbe byiri zonyine n'umukobwa w'itumwe ifuriza gukira bro
ararwaye Krista arwaye malaria Krista yola urwa rubukira Krista ararwaye kabisa Krista wa Fifi na Jay Polly arwaye malaria mu musengere munabaye hafi umuryango yego ngo nduvuga ngo twemeje Jay Polly n'igisupusupu amakuru ko yari Sentore nawe yari arimo 99 murumva babaga ugasanzwe akunda rero ari yo nibuzindo do you remember him do you remember ari ni wamuyoboke ari ni wamuyoboke cyangwa akubiye agiye muri Uganda hajya sinzi umuntu ntibari byo sinzi ibintu nyuma ni wenga cuza kenka yori aya sinzi ibintu bishe gutyo bivuga ngo nuka nkoroge mu mutwe ari yo nyina buri abwiza bwaje muri kenka yori keretse ari boss wayo eh nayo yarakubise wa ivuye rugamba eh akosha ari musanze rugamba yakubise hanze yego yakubite hanze musanze kabisa 2019 uva eh ya nibwo yagezwe ndirimbo yitwa ibanga eh ndirimbo yitwa ibanga sha ndirimbo nayiteteho umukobwa yes muri kabinzu na muri rimbe akarimo ndavuga nti kigihe ana taba no gusebanya if umukobwa mba ndamutsindiye ndomewe twikomereze musari buryohe anameze nabi cyane uyu munsi kare umuntu ugishobora musanze wundi abari Filipita eh oya se narinzi ko ari kwa buryohe musanze wundi musanze ashoborwa na Filipita abekingwa n'umuhungu yitwa Ben Abayisenga Ben Abayisenga wundi Filipita stage musanze niye symphony rwose irimo kugakora mu ngaho ubwo yagakora se wundi bagendanye henshi cyane birashoboka cyane ko nubundi yashawuke Shoko bande eh yego birashoboka ko umusi yajyana na EAP no bundi ko bakorangiye kinini cyane kandi symphony n'abantu badanje nabo muri ibi biboro sibyo ko ngeze numva ari abavuga yuko intege ziri kugenda ziba bana inteja impamvu ngo ziri kubinteja ubwo umvikana kugenda buri ababuke ngari umwe wagize amafaranga uri ya ugira producing umurasi ufite uri kuri no kuri nuza yitwa ngo kiri eh producer yitwa nuza yitwa naririmba yitwa Nuza uretse Joshua ninde oya yitwa Nuza producer we uretse mukubwire we producer ndabona isura ndayibona ndiko major the major eh the major ngo yarakize cyane ngasigara buri umwanya it's the major ngasigara buri umwanya the major rwose niyo mpamvu gushura kwa bimeze gutyo uyu munsi rero twitega ikimusanze ikintu twitega mbere na mbere ndatekereza nuko witwa Rutijobera adahari cyangwa ashobora kuba surprise impamvu adahari umunsi ari igitaramo cya Masamba ariko yavuze ko azabikadiriyo aho yavuze ko tuzaboneka ngo nibamwemerera yavuze ko ngo nibanyemerera sinzaboneka kuko Masamba kuri ruta afite ikintu gikomeye cyane kuruta abandi bose n'umunyamuryango urumva ni ukuvuga ngo rero dushobora kwitega surprise ya Rutijoweri cyangwa se akaba yaririmba urumva ikintu mugomba kwitega uyu munsi gikomeye kandi gihambaye ni stage iteye ubwoba stage ikomeye y'umugabo witwa Dany Nanone akunzwe imusanze kuruta abandi bantu bose kabisa niwe muhanzi ukunzwe imusanze Dany niwe wamubwira ngo ajye kuri mu kabareka ndagaswi kwishyuza bitanu imusanze karuzura ikindi kintu dore Mr. Gabatu yahari hirya inyuma dore hariye Nisa mbona yuki musanze urumana hano haruguru uzamu kujya mu kinigi mabano Kigali yari mabano tuyi musanze bro atuyi musanze uvuga ngo rero ndi nuza nawe yari yarakwepeye nuza inde nuza wa muhungu nyine ndi muntara ya undi nyine ndi muntara ngo yajyaga kumusura uri kumwe na wa undi nawe wagiye ndi muntara ariko ubugo byabara no kuvuga ngo muze kwitega kwitwa Mr. Kagame ashobora guhabwa stage bakaririmba indirimbo yitwa Ntizawe na Bruce Melody uko Mr. Kagame ari inaha ikindi cya kabiri muze kwitega nuko uwitwa Rutijoweri aramutse aririmbye ari bushye kuberekize kandi ndakubwiza uko abanya musanze ndabazi abanya musanze ndabazi iyo bitadunda ntimugenda iyo bitadunda ni iki nimba ariko kitari igikobwa nicyo gusa kuramo kiza cyane akagira imana nicyo gusa rwose kandi Bruce Melody ataririmbye kungora nawe byamugora iriya ni mu do ubundi kungora kugira gatabwa afite ku oyagira ndibigira ukuna genda uri ku kungora oya haverika ku kungora Yesu duvuga ngo imunsi kangukubite urutonde rw'indirimbo 5 ziri muzunguza musanze indirimbo
ya mbere indirimbo yitwa nje ndarapa nje ndarapa ibyo mukora byose ntaho nzajya nje ndarapa nje ndarapa maze nje ndarapa abimbere abinyuma nje ndarapa yo ngiyo dani nibesha nahiririmbe ari bushye aha kabiri indirimbo yitwa kungora kungora akishyiramo ivumbi hano riri butumu kandi mvuri kugwa yego gatatu twebwe nitwebwe nitwe boy nitwe boy kugasima chitwe kugasima chitwe chitwe bundi tugeze kuri kangahe kuri gatatu inana abanyamusanze bikudirimbo kaziri abanyamusanze bikudirimbo kaziri ya ubushize izi byaramurenze yarasimutse rage no kuvunika reka genda kubera inana nikubise inana uriho abantu bakarusha amajwi zino bafu krisiza afite byiri bundi inana na bana agi kubitamo kabana none ngo ngenda abakobwa bivire mu kintu gyura basi baramubana video nyinshi zatambutse ubundi za bana izo abanyamusanze nyamagabe za gisagara kwa nyambo za kirehe abana bivire mu rugo kubari yumushyushyo barabana babane ubundi bintu bizamuke kane ni indirimbo y'umuhungu wanje ubwo ngeze kwe muhungu twavuze krisiza afite byiri krisiza byiri Bruce Melody ni imwe Bruce Melody imwe arewe arewe atari na none arewe arewe I'm ready, ready, ready. I'm ready. Nane senuza inde kakanyafu kanuza kakanisoro ah kandere kanisoro wanyu ubushize kai nabwo kanisoro yarari yarari umuntu za muri iwacu ariko kanisoro yaje gufasha melodi ku ndirimbo ikinyafu kandere ndirimbo yarari iratwikira kanisoro ra eh my name say my name say my ariko uje umenya ngo haso sa mushenzi haso abuzuka haso abantu bamweye kuri musore haso ndinaz Oh, I'm going to go to the stage. David Rubangura David rwose rubangura mbabari mu munkire kuri stage chandelier ayiririmbe chane mbabari mu main stage byibuze agira experience yo guhagarara imbere y'abantu 5000 ndakwinginze wamfura we gira ikigongwe chanelier umushyire hano imbere aturirimbira karirimbo kamwe yego aha duhagaze mu buntu hano ni mu buntu akose Hani nyuma ni monote 2000 numva bikonsoma mind toko bidusona muri press conference kuko gaciro k'umuntu nyine nk'umuhanzi byero masona ati yavuze ati abanyarwanda batangiye kumenya gaciro ko kwishyura ndumpa urugero ati twishyura basket volleyball n'igihe bitandukanye ose tusiga tuzishyura no kuvuga ngo bubo yasobanuye ko uko ibintu bizagenda imyaka izagenda yiyongera like uko tuzagenda abona gaciro abanyarwanda babasivirize cyane tumenya gaciro k'umuhanzi bazageraho nangaho ubuntu uvuga ati nani urugero ni igihumbi ariko ku munsi wa none ntabwo umuntu wo mukina igi utaragera smartphone uramubwira utaraza yishyura igihumbi ahubwo like iki gikorwa wini nka kwa kunyere tiva ngo kugeza abaturage abantu yego aho niho kwegereza abahanzi abakunzi babo ewe wini nka konje mbibara so icyo gihe rero tuzaba twaramenya gaciro k'abo bahanzi abantu bose barakamenye bizagera no kuza ngaha bavuga ati VIP ni 5000 angaho turi kwita ubuntu bigera bibe 2000 ni ikibazo cy'igihe ariko bubu yasobanuye ko bizagera bikaba all right okay reka twitege performance z'abahanzi zige kubera ahangaha twitege nk'izo ndirimo nyine iyo line up duhaye cyangwa se n'izindi buriya abantu barakura banahinduka ushobora gusanga izo
muri cya gihe we warukira ngaho basigaye bamenye no kusirimuka ku rukundo akakazuke bavuga ati noneho ubuzima bwa rahindutse saka Katerina yagashyiramo gasanga niko babyina n'amafaranga abonetse mu nahindura injyana yego ibyo bibaho aho ngaho update igitaramo ku kindi non performance ku yindi uko birubyana muri washu na muzika festival birakugira kwa 5 kuri 5 kuri 3D TV Rwanda Jean Leon Janvier ngushimye cyane pi Onika Suez Nixi Hambaga Kataroka tavuga ari insoro wose ashimwe Funasha Project PZ Sombrero Yo boy, yo dano, Mr. Instant Boy, Mr. Service Jean. All right. Yeah, man. Peace and love.